Nema tubuhayi kaze ku Mpinga TV. Murakoze cyane. Umeze neza. Ndashima Imana. Reka mpere kuri konseri ya New Melody. Ushize wari uri muri konseri y'iriba. Konseri zikubanye nyinshi. Ntabwo ari cyane nyamara. Biraringaniye vraiment. Ntabwo mbona ari byinshi. Hanyuma reka mpere kuri iki ngiki. Nema kuba mu iriba. Nema kuba muri New Melody. Guhuza no matsinda yombi ugerageje wenda gufata no matsinda ukayahuza n'uburyo ubu yarimo n'ubuzima bwayo nka Nema bimeze gute uburyo nyabamo nyabamo yombi gusa mba muri New Melody cyane ubu ngubu kubera ntu Kigali niho nsengera niho nkorera akazi niho nubatse mba muri New Melody cyane kurusha iriba iriba ndifitemo imirimo gusa nago iba ari ya mirimo wenda wa umuntu abuze yapfa bamfite imirimo nyine mito mitoye ngibamo gake rero gake gashoboka mba numva imana ikimpata mu rukundo rwayo kuvoma mu iriba kubana n'iriba rero mbamo gake uko bishoboka muri New Melody rero mbamo kenshi ko ari naho ntuye hani Kigali niyo New Melody ikorera hanyuma Nema kuri ubu ngubu mwebwe yuje tureba ibitaramo mugenda mutegura ibyinshi ntabwo mujya mukunda kwishyuza yaba iriba yaba ndetse na New Melody ntabwo mwishyuza reka mbanze mbaze ni ubundi kuki mutahisemo kwishyuza urakoze igitaramo cyo kwishyuza cyangwa se gahunda yo kwishyuza muri New Melody twe nta na rimwe biratuza ku mutima ko twakwishyuza ibitaramo dukora kuri ubu ngubu twishimira guhamagara abantu bakaza nta kiguzi tubatse bakumva ijambo ry'Imana tukaramanya Imana hamwe nago gusa iyo icyo gitekerezo cyacu mu byukuri ntabwo kirwanya ababikora bakabikora mu buryo bwiza n'ibi bitaramo byanyu narabyitabiriye yaba icya New Melody cyangwa se n'iki rindi tsindu barizwamo byose narabyitabiriye ubona ari bitaramo biteguye kandi byashyizwemo amafaranga Nema hari ikindi kintu mukora kinyiza amafaranga ku buryo ayo mafaranga mwa mwateguje ibitaramo mutegura kandi koko uri ku rwego rwa biriho gishobora kuba kinyiza amafaranga uburyo mukoresha mu buryo umuntu amafaranga bwo mu buhe wenda usibye indirimbo dushobora gukora tukaziha abantu bakazigura ndavuga ama CD dufite ubushobozi nka mfite akazi nkora nshobora gukora ku mushahara wanjye nkabuzana muri ministry ndavuga umurimo w'Imana dufite inshuti abantu badukunda bashobora kudusupportinga mu bushobozi bwabo buke bakadufasha ariko iyo dutegura ibitaramo binini tugerageza kwiruka tugashakisha wenda nk'amakampani ashobora kumva afite inyota yo kugaragaza wenda ibikorwa byayo iyo tubonye ibikorwa bakora ntacyo byangiza ku butumwa tuvuga dushobora kugirana nabo amasezerano babwira muze mudufashe mudutere inkunga namwe muze tubaha akanya mumanike bana yanyu kandi tubona ari byo bidufasha mu byukuri twe twumva bidushobokeye kubona abashoramari b'abakristo bafasha ama ministeri bafasha ama team bafasha abahanzi bati ngwino ngufashe ukorera Imana ukore ministry yawe birafasha kwishyuza abantu byajya bigabanyuka ariko bitaramo birahenda hari abantu rero bigora akavuga ati uko byagenda kose reka nshyireho igiciro bimfashe kugira ngo ntabakanyamadeni ubona bimaze kugera ku ruhe rwego mu gihe mukomanze kuri kampani runaka babumva gute bamva ku ruhe rwego ese koko babona yuko ya public ba bantu ma muri bugiye gutaramira koko ari abantu bari buze kuyoboka ibikorwa byabo cyangwa se hari imbogamizi mugenda muhura nazo mu gihe muri mu gukomanga ntabwo turabikora kenshi ariko inshuro twabigerageje twabonye nyine bake bakumva akavuga ati niba mwe expecting abantu benshi reka tuzane mu bana yacu wenda babone ko ducuruza amabati n'urugero abantu hagira ababimenye hari giye umushora maraza wenda tan expecting ko aribona abaguzi benshi ahubwo wenda abantu bari bumenye ko akora amabati abantu bari bumenye ko acuruza itomati so bikatungura bigenda buke ariko bigenda neza hanyuma reka noneho Nema muze nk'umunyamakuru nze mbe ngiyega ku ruhande ho gatoya nk'umuririmbyi tuganire na Nema noneho umunyamakuru Nema hari igihe mwabaye muri gusaba cyangwa se mubona yuko hari uburyo abaririmbyi batari kuba ubuzima bwiza
mutekereza yuko nk'abanyamakuru hari ikintu cyakorwa kugira ngo abaririmbyi batangire kugira ubuzima runaka. Kimwe mu kintu cyari kiri gushoboka nuko mu bitaramo bagomba kuba bakora byakishyuza. Kuri ubu ngubu hari ababona yuko nubwo byishyuza ariko bireba uruhande runaka rw'abantu bafite ubushobozi, ariko abadafite ubushobozi bagasa nk'abantu birengagijwe nk'abakandi nabo bari bakeneye kubona ibi bitaramo. Nema we nk'ishusho yawe nkawe mu mboni yawe nk'umunyamakuru, iki ngiki urabona nta byaba biri kuganisha hehe? Ese ntibyagira efe negatif mu buryo runaka cyane cyane kuri ba rwa rubanda rugufi? Irahari yaba efe negatif, kuko abantu twese turirimba tugiye dukora ibitaramo byishyuza hari umuntu utazayabona. Niyo wavuga igihumbi hari umuntu utazakibona. Ubuzima tubayemo bugiye butandukanye. Ku rwanjye ruhande numva abo ngabo babitekereza gutyo gukora ibitaramo byishyuze byishuje bajya batekereza abantu badafite ubushobozi bagacishamo bagakora ibitaramo byiza byiza nk'ukuntu bakora ibyiza nyine bagamagara bakishyu bagakora n'ibindi byiza biri buzemo ingeri zose. Abatishoboye abadafite amafaranga bajya ba balancing. Ikindi cya kabiri ngengira nk'impungenge nkanjye nuko amafaranga mu baririmbyi abahanzi n'amatsinda aririmba yazaba nk'ikintu kituyobora. Njya numva mbifite impungenge zikomeye, numva mfite izo mpungenge zikomeye, mba numva nabasaba ko amafaranga atazatuyobora. Hari ukuntu usanga ikintu cyose amafaranga, umuntu akabirwa n'amafaranga. Murabizi ko amafaranga ni umuyobozi mwiza ariko yanakugira umucakara. Nta ukunda reka ne kuvuga amaverse menshi. Mbibasabe gusa ni mukora ibitaramo byishyuze ni mushaka amafaranga ariko ntabagira imbata. Ngenge ngira ubwako bizagira aho nyine abantu barimba Imana baramye Imana amafaranga akabayora pe. Ntihakazagira ikintu kiba kitarimo amafaranga. Nibaza ko icyo gihe ntabwo umuntu yaba ari kuyoborwa n'umwuka w'Imana. Nema kugeza ubu ngubu iyo ugiye kureba amatsinda menshi ubusanga itsinda ryibuze rigizwe n'abantu bakeya batabari munsi y'abantu 50. Kugeza ubu ngubu wenda gahunda ya leta isaba abantu 10 abantu 20 kwishyira hamwe kugira ngo bagire uburyo bashyira ku iterambere. Ubona impamvu abaririmbyi bageza mu 100, 120, 150 iterambere ryabo ridafite uburyo ryagutse cyane, bafite imodoka, bafite ibikorwa runaka, byaba biterwa n'iki? Ese ni ubumenyi bukeya, ni ubushake bukeya bwo kubona n'ubu banakora n'ibindi bikorwa biri hanze bishobora kuba byabagirira umumaro bikaba byanazamura ubuzima bwa korari? Ese ibi ngibi hari aho ubibona bikorwa? Ni iyihe nama watanga nk'umunyamakuru niyo turi kuganira na Nema w'umunyamakuru? Nibaza ko wenda biterwa n'ibintu bibiri, ko abantu wenda batabizi ko bishoboka ko abantu babikora gutyo bigafasha ubuzima bw'abaririmbyi. Ikindi cya kabiri bigaterwa n'amahitamo nyine y'amatsinda. Bahisemo guhura bakajya barepita bakajya kuvuga ubutumwa bagakora amavuna finish period bikarangiriraho. Ariyo mahitamo yabo. Ariko wenda hashobora kuba ari n'igice kitabizi. Ku rwanjye ruhande numva rero hakeneye ko babimenya, tubibamenyesha ko bishoboka ko itsinda rishobora kuririmba ariko bagakora n'ikindi gishobora kubafasha. Hari amakorali abikora, mwiriba twize kugira ikigega, ndumva kikirimo ni ikigega tubitsamo nk'abaririmbyi tukabitsa, hanyuma iyo ushaka inguzanyo nyine uratwungura. Tuba dufite inyungu turi buguce muri timu, hanyuma tugafukuha aya mafaranga akagufasha ariko nawe ukagarura muri timu inyungu, hanyuma ya nyungu ikazafasha umukene wo muri twebwe cyangwa se igafasha ikigega gukomeza kubaho. Wenda nshingiye kuri ako kagero gato ko mwiriba, numva ko ibikorwa mu matimu manini byaduteza imbere birashoboka tubihisemo cyangwa tubibwiye ko bishoboka. Yes, hanyuma reka nonono ngere kugaruke kuri Nema w'umuririmbyi. Nema, abantu benshi baragukunda, ufite abantu benshi bagukunda, bagukunda mu matsinda ubugenda ubarizwamo, ariko Nema nta bantu bagusaba ko wazaririmba nk'umuri hanzi ku giti cyawe? Ntabo. Hanyuma baramutse babigusabye, Nema, iki cyifuzo wacyakira gute? Wagishyira mu bikorwa cyangwa unabiteganya habe na gatoya? Nakumva impamvu babinsaba, nakumva zifatika nkabitekerezaho, ariko numva kuba umuhanzi ntabwo ari ibintu nahitamo kubera gusa abantu babinsabye. Ni ikintu nakora umwuka w'Imana binyemeje kubikora. Kugeza kuri ubu ngubu
ntago urabitekereza oya ntago ndabitekereza biramutse bibaye umwuka w'Imana ubikwemeje Imana ibikwemeje ninde muhanzi mushora kwa mwakorana korana nago muzi nago muzi nabaye muhanzi ubwo nibwo nabitekereza byanze bikunze nkuko hari abantu bagukunda nawe ufite abandi bahanzi ukunda ne mukunda nde muhanzi nawe uvuga uti no muhanzi ndamukunda amahanzi nje abanzi nkunda benshi nkunda benshi ariko wenda reka mvuge indirimbo y'umuhanzi yanyubatse igihe kinini ni indirimbo ivuga ngo nta kintu mfite no kwirata bavuga mu kirundi nta kintu ufise no kwirata yanyubatse igihe kinini cyane kurusha izindi ndirimbo zose numvishe ku isi reka tukugoye gatoya tunasoza ikiganiro twa turi kugirana uririmbe gatoya kuri nta kintu ufise no kwirata nta kintu ufise no kwirata na nikindi zigera mbo na atarubuntu wanyeretse nibwo shima nibwo nirata urakoze cyane neza mani mumu jisha polinere yes urakoze cyane neza asante